Suti bakunzi ba Best TV ngira ngo murabona kuturuka ibwa cyanyabike harimo kubera amarushanwa ateguye na Maka ngira ngo uyu munsi byari final ariko isosi yaje mwishishe ko navuga ngira ngo match ari kubera hano match irasubitswa kubera iki kubera ngo hari umukinyi ufite ikarita y'umutuku ntabwo nzi ndivuga byinshi kuko nabyo mbyinzi cyane ariko dufite abakinyi biyo kipe yahawe umutuku banza gukina uwo mukino reka gukora kuri umukinyi atagiye twibwira witwa nde nitwa Jarik ongera ijwi gatoya nitwa Jarik Jarik match irasubitswe byagenza gute bari kuri karama ngo umukinyi afite umutuku hano bigize abanyamafaranga umushiko ari abarabu buri kimwe cyose bashaka cyabaho ehe rero nta nago byakunda umutuku wahawe kuri demi finale kuri finale ugivaho nacyo ubumaze ariko bashaka gutegeka ibyo bashaka kubera ko ngo ari abanyamafaranga kandi nago byakunda ehe Bosco atari mu kivuga ntago ndi kuvuga ikipe ya kijyango wenda atari ntago mwakina oya twakina ahubwo ikibazo cyagiye ari kuki bo barekaramye ko match isubiramo kuki twe tutarekaramo ariko barekaramye kuri bavuze ko match bari babibye n'umusifuzi ngo baramuhanye oya na no sari umuntu ureba byose cyambere match nta muranzimeni ifite urumva ni match sanga idafite n'amategeko kugenderaho nk'abafana arimo kuvuga ngo se ikipe y'inkambi ikomeye cyari ari ikipe ikomeye hari mu nkambi nyine kuko idusarukira se ni kuki mwatinye ikipe y'abasaza oya ntabwo ari ugutinya abasaza twe twashize hamwe urumva rero tugomba kurekara mu mukinnyi wacu mugenzi wacu kuko ni uwacu nyine tugomba kumuvuganira kandi nawe agakina biremewe reka mpe mugenzi wanjye ikibazo nawe yagira iki kibazo kubaza Romeo aracyo bamubaza Bosco aramutse atari mu kibuga ntabwo bakina
Thank you.